Twitwa nyine tugira kwibohora, twongera rero kubatura indirimbo nziza z'Inkotanyi, bongere bazirikane cya gihe zaje ibintu bikomeye, bongere babizirikane. Kandi turabakunda, uwo ari we wese dutaramane kandi yumve nyine ya majwi, yaba ari meza cyangwa ari mabi, ariko meza. Twumve ubutumwa burimo gusa. Amajwi ni Tuzi ko meza. tutajya dutanga amajwi mabi. Ntabwo yaba mabi. Yego. Inkotanyi zacu rero zumve aho ziri, zumve ko tuzikunda kandi dukomeje kuzizirikana. Ubwo ni Anzika. Okay. Inkotanyi twese duhuje amarembo, zomboneza amakuza warucigatiye neza cyane. Abari mu mahanga bahuje gahunda ngo dufatanye kurwiyubakira, abatabishaka bazabibazwe. Amashyaka yahuje n'Inkotanyi cyane, dushyire mu mwete turwanye uwo mwanzi wacu. Inyabutatu nziza ni wo muco karande, gihanga w'iwacu yasize aturaze, maze urwatubyaye rugira amahoro. Naho rero, hanyuma rero inkotanyi aho ziri twanzikaga tugira ngo bumve ko tubazirikana Twahageze. kandi tubakunda. Hanyuma rero tugiye gushyiraho indirimbo, ya ndirimbo irimo ubutumwa bari badusabye, yego, yongera kudukumbuza igihugu cyiza turimo kandi no kugishyigikira kugira ngo dukomeze. Yego, twahereye ku ndirimbo zituje kugira ngo tuze kuza gushyuha. Gushyuhamo hanyuma. Narose nambuka uruzi rw'Akanyaru ngo ngane Rwanda, numva ikinsimbiza, nshiguka nsimbuka, ntihobe Rwanda, Rwanda rutunze inka, Rwanda rwera imfura, ntawakwibagirwa mbankuroga. Nibutse Kirima, nibuka Rwogera, bo barundaze, nsanga bakwiriye Rwanda yabaremye, ndayibitura. Nkenyeye nkomeje, ndaje sinsibira, we Nyambo, Nyambo izina simbi ry'isi. Buganza, Rukiga, Nduga na Kinyaga, mbese muraho? Nahabwa na Mukari nabyo by'imfura no mu Bugoyi, Rwanda. Rwanda rw'ibiyaga, ntawakwibagirwa mbankuroga. Rwanda rutunze inka, Rwanda rwera imvura, ntawakwibagirwa mbankuroga. Humura. Warwumvise. Rwanda nziza, humura, humura Rwanda uraje, humura Rwanda nziza, humura, humura ngaho ndaje, ndaje gihugu nkunda, dore nkwambariye impumbya, ni inkingi wegamiye Rwanda, ni inkingi wegamiye, humura Rwanda nziza, humura, humura ngaho ndaje, humura Rwanda nziza, humura, humura ngaho ndaje, njye nkuzaniye urukundo Rwanda, isoko y'ubumwe n'amahoro, rw'imbaga y'inyabutatu, rw'imbaga y'inyabutatu, humura Rwanda nziza, humura, humura ngaho ndaje, humura Rwanda nziza, humura, humura ngaho ndaje, yenza kwambika impundu, mwirukaneho umwanzi, nguha umwambaro ugukwiye Rwanda, nguha umwambaro ugukwiye, humura Rwanda nziza, humura, humura ngaho ndaje, humura Rwanda nziza, humura, humura ngaho ndaje, humura Rwanda nziza, humura, humura ngaho ndaje, humura Rwanda nziza, humura, humura ngaho ndaje. Reka ndahata ubutware bw'Inkotanyi zatabaye u Rwanda zidatinya, uwo ni umurage wa Rukabu, abakunda u Rwanda ntitwabitangwaho, imihigo imaze gukomera, Inkotanyi bati twararakaye, inzira ya Loni irazigura, ku manywa y'ihangu bari bambutse, nibwo rudasubiraga n'ishyaka, hari nawe dukesha iyi ntambwe, ubwo anyanyagiraga biroho ati hobe Rwanda mperuka ndi baby, abitabiriye kwica Inkotanyi, abahungu babakinaga kinoho, babasanganiza imyambi y'ingobe, inkuru mbita muri muvoma, ndabakunda bahinduye intambara, bigereye Gatuna ya Byumba, Kiyombe na Cyuma aho bacumbitse, beretse Muvoma ko bize by'ukuri, abazungu bafata ibitabo ngo batangire biga iyo ntambara, abazayirwa. Umwanya aje ibyabo byavuzwe na Mobutu. Cyanika twahanyuranye umucyo, Ruhengeri twerekanye ubuhanga, mu Kinigi twahabaye abakungu, Inkotanyi dutaha mu Bigogwe. Nkumva twageranyije mu Kinyagabo baratwifuza, Butare baratubaririza, Inkotanyi twaje mpaka Kigali. Twageze Kigali. Ngo uraho Rwanda yacu, uraho Rwanda nziza. Ayiye, Rwanda uraho. Uraho rwa Gasabo. Uraho rwatubyaye. Ayiye, Rwanda uraho. Uraho Rwanda yacu. Uraho Rwanda nziza. Ayiye, Rwanda uraho rwatubyaye, uraho rwa Gasabo. Ayiye, Rwanda uraho. Ngo igiti kimwe nyabusa. Ntikibyara ishyamba. Iye, Rwanda uraho n'umwana umwe kandi ntiyunga umuryango. Iye, Rwanda uraho. Igiti kimwe nyabusa ntikibyara ishyamba. Iye, Rwanda uraho n'umwana umwe kandi ntiyunga umuryango. Iye, Rwanda uraho umwana ujya iwabo ntabara iminsi. Iye, Rwanda uraho iyabaze iminsi ntabagitashye. Iye, Rwanda uraho ibwana mukari ni kaminuza. Iye, Rwanda uraho muri Bwanacyambwe hari kapitali. Rwanda uraho. Mwibugoyi ni Murera murebe ibirunga. Iye, Rwanda uraho n'ibiyaga byiza bibereye amaso. Rwanda uraho Rwanda yacu. Uraho Rwanda nziza. Iye, Rwanda uraho. Uraho rwatubyaye. Uraho rwa Gasabo. Iye, Rwanda uraho. Dore indindi bakabiri rero mwana wanjye. Undinde undinda data rero mwana wanjye, undinde, undinde mwana wanjye. Ubwo twoteshwaga urwacu tugana amahanga. Undinde ye nanjye narakurinze rero mwana wanjye, undinde, undinde mwana wanjye. Twambuka Akanyaru tugana i Burundi. Undinde ye nta mpamba najyanye rero mwana wanjye, undinde, undinde mwana wanjye. Twambuka Umuvumba tujya mu Bugande. Undinde. Ye nagukingiye ikibaba mu mvura y'amahindu. Undinde, undinde mwana wanjye. Ngandi ndundandate sindara neza. Undinde yengo ndinde umfatire inshyimbo nanjye ndore iyo mvuka. Undinde. Undinde mwana. Nusanga umubyeyi utagira uwo murinze. Undinde yengo uzamwambutse neza umubyeyi ni nkundi. Undinde, undinde mwana wa nubwo nshaje bwose nkagira ibirori. Undinde ye ntibizambuza kurota. Dore ibyo birori byanyu. Undinde, undinde mwana wanjye, sasa nsinzire, nsezere ku mahanga. Undinde nyengire ntubyaruhe kumpamanya amata meza. Undinde, undinde mwana wanjye, tuzahurira twese i Kigali Nyarugenge. Undinde ye dusange bene data, twongere twihiyunge. Undinde, undinde mwana wa tugombe inka we, uzongera ugabire uwampaye inka y'ineza, mwitura indinza iragira cyane mu rwuri rw'iwacu rutoshye uruku uwangabiye inka we. Ndacyamushaka. Data arankunda, yangabiye inka we. Ndacyamushaka. Ngo yangabiye inka nziza ngo ndinganire n'abandi. Ndacyamushaka. Uraho, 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 uwangabiye inka we ndacyamutaka. Uwangabiye inka we, uzongera ungabire uwampaye inka y'ineza, mwitura indinza iragira cyane mu rwuri rw'iwacu rutoshye urukundo. Uwangabiye inka we ndacyamutaka. Ngo rwogereze uriya yangabiye inka we. Ndacyamutashya. Ngo yangabiye inka nziza ngo nzayihe umukunzi. Ndacyamutashya. Uraho, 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 uwangabiye inka we ndacyamutashya. Uwangabiye inka we, uzongera ungabire uwambaye inka y'ineza, mwitura indinza iragira cyane mu rwuri rw'iwacu rutoshye urukundo. Uwangabiye inka we ndacyamutashya. Intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi ndayireba, intsinzi mu bice byose, intsinzi, intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi ndayireba, intsinzi mu bice byose, intsinzi. Ndatera inzuzi. Intsinzi. Nkabona intsinzi. Intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi. Inkaraguza umutwe. Intsinzi. Nkabona intsinzi. Intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi. N'abazimana. Intsinzi. Nkabona intsinzi. Intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi, intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi ndayireba, intsinzi mu bice byose, intsinzi, intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi ndayireba, intsinzi mu bice byose, intsinzi, intsinzi bana b'u Rwanda, intsinzi ndayireba, intsinzi mu bice byose, intsinzi. Kigali uteye neza kandi utatse ubwiza, ugira imirambi n'imirenge itabonwa ahandi. Inkuru nziza ya Rusizi ngo Kigali yose iratwiteze, n'indahemuka twambitse intore. Kigali uteye neza kandi utatse ubwiza, ugira imirambi n'imirenge itabonwa ahandi. Tugeze mu mpinga ya Shyorongi, turara Kigali itaha intamati, wumva umurage na ruharage. Kigali uteye neza kandi utatse ubwiza, ugira imirambi n'imirenge itabonwa ahandi. Murwa w'u Rwanda uzira amakemwa, ufitanye isano na paradizo, utaramwamo na bene gihanga. Kigali uteye neza kandi utatse ubwiza, ugira imirambi n'imirenge itabonwa ahandi. Tega amatwi wumva bagutaramiye, maze weza amasurora amasonga, urora amagaju yo ku muyumbu. Kigali uteye neza kandi utatse ubwiza, ugira imirambi n'imirenge itabonwa ahandi. Kigali uteye neza kandi utatse ubwiza, ugira imirambi n'imirenge itabonwa ahandi. Ahubwo rero.